ushuke na mama huyu tuwadumi minota nkitano Briana naza minota nkitano sema haleluya na mikrofoni ivuge samani haleluya kama tamwikiza samani haleluya kwa kibazo kirimo samani haleluya haleluya tukagudumi minota 5 mwizina rya Yesu uzana gateye umushira turashima no ko muka Yusufu yibarusimani yabushubaye amen turashima no ko muka Desire yabarusimani yabushubaye haleluya yabarusuna munsi nawe yabsaka tugiye gufatwa mwizina rya Yesu umuntu wishaye ngo ntibaramwiyegereza abayumba bishaye ngo kubaje nta muyimuzi wishaye ngo yaje kureba mureke dudumye akirikare kugira ngo tuhamagare Imana akiri ndiyo maze curanga tugende ntitubusinya gusa nk'abantu tuzine twaturasa ahantu Kurana bana Mana bagira neza Sama haleluya Sama haleluya Sama haleluya Sama riganta doce man shoy Sama riganta doce man shoy Haleluya
mu izina rya data Yesu turi mu ijuru uri Imana ikomeye uri urakomeye Imana kandi ikaba urahimbaye iteka ryose turagushimira bw'ingo bwacu bwe izajya usingizwa ibihe n'ibihe izina byose ryawe rihimbaza ubwami bwa bose ayi n'Imana yo kurana nawe wiyerekane kandi witamura uyu munsi wa none data twese turi mu ijuru Mana turamye iyindi si nshasha kubona imbaraga zawe neza wowe basima mu rugo rwawe urukundo rwawe neza uyu mwana w'umusima mu izina rya Yesu Kristo uboneka ko duhamagaye Imana datarama izina ryawe rihimbazwa Mana data twese turi mu ijuru warakoze kudutaba kandi ukabugize neza ni mu izina ryawe tubisenze dukomane Imana amashyi menshi cyane wicare Imana ibagirire neza minota 3 ngaheka ihute papa kubitamo ihute moze zamuka papa gwino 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 Moza si uta papa iutazamuka gwino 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 dukomere Imana yacu amashyi menshi ku Mana yacu sawa mugowe neza mwese twabyerekanisha ibiganza byacu tukabishira hejuru tugashimira Imana haleluya Bwana sifiwe twongera tuzamura ibiganza byacu dushimire Yesu Allah haleluya ubutumwa bwiza bwa Yohana Edi icara papa ngasha nga
ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 16. Yohana w'ubutumwa, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ni 3 umurongo ni 16. Bibiliya yavuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Imana ibagirire neza. Sindi umwigisha ariko nari numvise neza baragaza ijambo. Felix. Bwana safiwe. Sinzi kuntu bibaye. Tuzamura ibiganza yeme. Natanga harira gusa. Nari ngiye kugabira pastor. Ndamugabira. Sinza ariko ndayimugabira. Twese marishwe. Kubera ko tuzamura ibiganza yeme n'ukuri. Mutima nari ngiye kwitokeza guca uramugaba ariruka. Ariko mutima wambwe ufata microphone. Ufata microphone. Ufata microphone. Mwabagabo. Nimufata microphone. Muze mufata microphone. Mutima wambwe ngo tugagushimira Imana. Sinzi ariko tugagushimira Imana. Gusa umutima wambwiye ngo dushimira Imana. Imana yarumvise amasengesho y'abanyamujumbura hano. Tuzamura ibiganza yame. Nimba hari icyo Imana gukoreye muve hasi dushimire nafasi. Muve hasi. Tugagushimira Imana. Haleluya starenze zirindwi. Yataze umwana wawe. Umwuzuro w'Imana. Tubwire Imana ngo Imana. Aho. Natwe turabanda. Ndiyo. Duhaye agaciro icyo wakoze ku buzima. Cyane. Dushimira Imana. Dutange haleluya. Hey. Haleluya. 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 Tuzamura ibiganza Yataze umwana wawe w'ikinege. tuzamura ibiganza kandi. Haleluya. Amen. Sifiwe sana. Yeka telesi. Amen. Tera. Oya, ariko ndawe bwico. Dutere. Bwana sifiwe. Jezi no zari. Kika safas. Yes. Tuye muganga. Yo kuzishira muri eteshe. Mushumba gure sente. Mu izina rya Yesu. Kandi afite ifaranga. Mushumba kwagurutse nanarese umuntu witwa Mutoni mukivagurukije abantu wonyene kagiye kubeza imiko agakunga muri ako gakunga umuntu uri muno witwa Mutoni natambuka tukore gahunda y'amazana n'ibintu ziwe twama tuyikora vuba mu minota ingahe wamutambuka umuntu witwa Mutoni nabanguka umukobwa biganira wamutambuka vuba muri kano gakunga turanga Domo. uzane n'agasaka wamuzana ibintu zawe byose nimba waje kwazanye tugusanga tubwire Imana Imana ibohora amaguru yawe mushuranga papa turi kumwe mu mwuka wamuba pose ndaza kugupasiriza wowe reste là-bas tiwicara turi kumwe cyane zamuka maze zamuka Mutoni ari he sawa
nyine papa. Ah! Mwicare mwicare Imana ibahe umugisha zamuka
Mwike hasi. Mwike hasi. Nuko. Good, good. Good. Dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Imana ibahe umugisha. Imana ibagirire neza. Oya, rekera.
Bwana asifiwe sana. Amen. atukuzwe Yesu Kristo. Hallelujah. Haleluya. Twese cyubahiro. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Leta safi. Bazimana aho tugomba kubishoramo imbaraga. cyane Tuba dushora imbaraga mu gitondo. Ushayi cyangwa mu gitondo. Kugira ngo duhembure ubuzima bwacu. Tugateganya saa sita kugira ngo dumu tugasotera umugoroba cyane kugira ngo ubuzima bukomeze. mana shimwe Tudasize kubaza abana b'abanyeshuri mana shimwe ibibazo baba bafite ku ishuri. uhimbazwe mwana Tirengagije ko dufite ikirato kamambiri yacitse. Hallelujah. Sonesha. maono Sita tubona uburyo dusoma. maono Gufata ubuzima busanzwe tukabugira ko ubwa mwuka wera tukabugira ko ubuzima busanzwe. gatonda we Shatse kuvuga iki? dumu onge Amen. amen amen Umva icyo nshaka. shika Amen. amen Weze si cyubahiro. haleluya Abantu bangana gutya dufite imbaraga. Twohagarara kuri uru rukuta ngo turusunike. twizeye Mu mbaraga z'umubiri. aho Urukuta twoshiga ubunyine turusunitse. Noneho dushoye imbaraga twese tuticaye ngo turebererane. Hagira ureba undi nkaho yamurarise. Ntabwo ari umwe musi twatumiye. Itonde. aho Itonde. Tampumura Moses numvisa. Espoir haguruka papa. Haguruka tujana. Cya kabiri. Reka nashatse kuvuga ngo twakire uyu mwene data. Kandi kindi congeyeho. Umuntu navuga ngo arakwakira. Uza wakira, uzakira neza. Timukaza mukunda kujya ngo mushurane. Yes. habe na yesu baramwakira Reka dutangane rero turangiza kubw'umwanya. moses we mukubita urushiwa aracyasinziriye shitura uwo mwana Tambuka noneho nimba uhamva bikugoye cyane. Turakubwiye ngo tambuka. Ukoreho hari umuziki waducurangiye ubushize. Muri ritme nshashishe. maono Imana iguheze umugisha. tuzamure duhe imana icubahiro amen bwana sifiwe amen zaburi yaravuze ngo ibyiza byo mu rusengero Biratunyura. biratunyura hari ayandi Yes. makuru ukeneye Nayo. curaranga wa sawa hari indi maono panda Yes. bugingo we turagutaramiye mana Curanga. karile alasi karile Ihote. yes aiwe zamura piano papa uwishimira uwo abamaze kunywa ku mazi y'ubugingo abamaze imigisha yawe yangezeho buryoshye niyumvisaga reba amaboko mbona bindese ibyo ukorera mfite ijambo rimwe riva mutima warakoze we imigisha yawe yangezeho buryoshye niyumvisaga reba amaboko mbona bindese ibyo ukorera mfite ijambo rimwe riva mutima warakoze we imigisha yawe yangezeho buryoshye niyumvisaga reba amaboko mbona bindese ibyo ukorera sizayoba namenye inzira we n'inzu yanjye ntizasenyuka nahishuriwe ibanga ryiza no kumenya
noneho ashuke na mama wiwe tubaduma iminota nk'itanu buriya naza iminota itanu sema haleluya ya mikrofone ivuge samani haleluya kama tamwikiza samani haleluya kwa ikibazo kirimo samani haleluya haleluya tugagudu iminota itanu mu izina rya Yesu uzana gatema mushira turashima no ko muka Yusufu yibarusimana yabushubaye amen turashima no ko muka Desire yabarusimana yabushubaye haleluya yabusuna musi nawe yabsaki tugagufatwa izina rya Yesu muntu wishaye ngo ntabaramwiyegereza abayumba bishaye ngo ko baje nta muri muzi wishaye ngo yaje kureba mureke dutumye akirikare kugira ngo tuhamagare Imana akiri ndio maze curanga tugende ntitusinya gusanga abantu tuzina twa turasa ahantu